Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Mbahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radiyo. Muri kumwe na mwarimu wanyu Josue Murengezi ukomeje kubafasha gusubiramo isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo iwanyu binyuze kuri radiyo. Turasaba ababyeyi cyangwa abandi bantu bakuru kuba hafi y'abana kugira ngo babafashe kwiga. Ese muribuka igihekane twize mu isomo riheruka? Vuga mu ijwi riranguruye igihekane duheruka kwiga niwe ukibuka. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize kuvuga no kwandika igihekanezwa. Tugiye kukivugira hamwe. Ndabanza vuga igihekane, hanyuma namwe musubiremo. Reka mbanze mbaho urugero. Igihekanezwa. Dusubiremo twese. Igihekanezwa. Murakoze cyane. Muri abanyeshuri beza. Muribuka amagambo twize arimo igihekanezwa. Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo ririmo igihekanezwa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo twize arimo igihekanezwa harimo arazwi, guhozwa, ahazwe n'ayandi. Uyu munsi turakomeza kwiga isomo ry'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi, bashobora kubafasha. Murasabwa gutega amatwi mwitonze mukurikiza amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikaye cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Uwo ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radiyo dukomeze twige. Uwo utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiramo ntirangire mutaragaruka. Si byo abana? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri, kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho, wakirebe ukajya ku rupapuro rwa 30 n'urupapuro rwa 31 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Abanyeshuri muteze amatwi radiyo, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafate ikaye n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho mureke dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku mwandiko. Ese abanyeshuri, mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Nsukura umubiri wanjye. None se abanyeshuri, mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Nsukura umubiri wanjye, murakeka ko ari iki inkuru iza kuvugaho? Byiza cyane. Ntimwibagirwe ibyo mwatekereje ko inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Abanyeshuri, mbere y'uko mbasomera inkuru,
Mukurikire tubanze twiga amagambo abiri tuza gusanga muri iyi nkuru yacu aza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni amaga. Abanyeshuri, dusubiremo twese. Amaga. Twongere dusubiremo amaga. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo amaga risobanura? Amaga bisobanura ibintu bihanda biza ku mubiri w'umuntu kubera umwanda. Reka mbaho urugero. Aba bana ntibarwaye amaga. None se abanyeshuri, mushobora gukora interuro irimo ijambo amaga. Ngaho nimukora interuro irimo ijambo amaga. Murakoze cyane abanyeshuri. Ngaho mukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ishinya. Abanyeshuri dusubiremo twese ishinya. Kongere dusubiremo ishinya. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo ishinya risobanura? Ishinya bisobanura umubiri woroshe imizi y'amenyo. Reka mbaho urugero. Mugwaneza afite ishinya y'umukara. None se abanyeshuri, mushobora gukora interuro irimo ijambo ishinya. Ngaho nimukora interuro irimo ijambo ishinya. Murakoze cyane abanyeshuri. Mureke dukomeze. Tsukura umubiri wanjye. Nitwa Gwiza. Ntuye ku Ijwi. Mfite imyaka 8. Sindi ikigwari. Sinjajwa kandi mporana urugwiro. Mporanyeye umubiri wose kandi mfite ubuzima buzira umuze. Ese bana nshuti zanjye, mwaba muzi imvo n'imvano y'ubwo buzima bwiza mfite? Nuko mporana isuku aho ndi hose. Nimutega amatwi rumba bwira uko nkora isuku y'umubiri wanjye. Buri munsi mu gitondo iyo mbyutse, sinshobora kujijwa ngo njye ku ishuri ntakarabye. Nkaraba umubiri wose, ngasukura umutwe neza kugira ngo ntazarwara inda cyangwa ngacika ibisebe kubera kwishimagura bitewe n'umwanda. Nkaraba amaguru neza kugira ngo ntazarwara amaga. Ese yemwe banyeshuri, muribuka iki ijambo amaga risobanura? Twabonye ko amaga ari ibintu bihanda biza ku mubiri w'umuntu kubera umwanda. Ngaho mukomeze mutega amatwi nkomeze mbasomere. Iyo ndangije ndisiga, nambara imyenda isukuye kandi iteye ipasi kugira ngo mikorobe zishobora gutera indwara z'uruhu zitwikwe n'ubushyuhe bw'ipasi. Nambara inkweto zifunze zihanaguye neza kugira ngo ibirenge byanjye bitanuka cyangwa nkarwara ibimeme. Mu nkweto nambaramo amasogisi asukuye. Igihe cyose niyambuye inkweto, amasogisi nihutira kuyamesa n'inkweto nkazihanagura neza. Buri munsi mu gitondo na nijoro, mbere yo kuryama, noza mu kanwa. Noza amenyo nkoresheje uburoso n'umuti wabugenewe, kandi ibyo mbikoze iminsi myinshi. Iyo noza amenyo, ncisha uburoso mu mpande zose z'amenyo, nirinda kwikomeretsa ishinya. Ese mwa banyeshuri, muribuka iki ijambo ishinya risobanura? Twabonye ko ijambo ishinya ari umubiri woroshe imizi y'amenyo. Ngaho mukomeze mutega amatwi nkomeze mbasomere. Iyo ndangije koza amenyo neza, niyunyugurisha amazi meza, ibyo bikandinda kunuka mu kanwa. Buri munsi nisukura amatwi. Iyo nyasukura, ababyeyi banjye bamba hafi, bakampa n'ibikoresho bikwiye by'isuku yo mu matwi. Iyo nyakurugutura, nirinda gukoresha ibikoresho binjomba cyangwa bimbabaza. Nirinda no kwinjizamo imyanda. No mu gihe nkaraba, nirinda kwishyira amazi mu matwi. Namwe rero nimukajijwe ngo mugire ibintu bikomeretsa mushyira mu matwi yanyu, bitazabaviramo kurwara umuhaha cyangwa gupfa amatwi. Abanyeshuri, muracyakurikiye inkuru yacu.
Ngaho mukomeze mutega amatwi nkomeze mbasomere. Buri munsi nita ku isuku y'intoki zanjye. Nzikaraba nkoresheje isabune n'amazi kandi gaca inzara igihe cyose zakuze kuko zibika umwanda. Buri gihe mvuye ku musarani, sinjya nibagirwa gukaraba intoki no kuzihanaguza agatambaro gafite isuku. Bana rero mujye mugirira umubiri wanyu isuku buri gihe. Nimuyikora neza kandi buri munsi, bizabarinda indwara ziterwa n'umwanda maze muhorana ubuzima buzira umuze. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Abanyeshuri, inkuru mbasomeye yabashimishije. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri ntahagarara. Ngaho rero mutega amatwi kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru ndangije gusoma. Tsukura umubiri wanjye. Nitwa Gwiza. Ntuye ku ijwi. Mfite imyaka 8. Sindi ikigwari. Sinjajwa kandi mporana urugwiro. Nkoranyeye umubiri wose kandi mfite ubuzima buzira umuze. Buri munsi mu gitondo iyo mbyutse, sinshobora kujijwa ngo njye ku ishuri ntakarabye. Nkaraba umubiri wose, ngasukura umutwe neza kugira ngo ntazarwara inda cyangwa ngacika ibisebe kubera kwishimagura bitewe n'umwanda. Nkaraba amaguru neza kugira ngo ntazarwara amaga. Iyo ndangije ndisiga, nkambara imyenda isukuye kandi iteye ipasi kugira ngo mikorobe zishobora gutera indwara z'uruhu zitwikwe n'ubushyuhe bw'ipasi. Nambara inkweto zifunze zihanaguye neza kugira ngo ibirenge byanjye bitanuka cyangwa nkarwara ibimeme. Mu nkweto nambaramo amasogisi asukuye. Igihe cyose niyambuye inkweto, amasogisi nihutira kuyamesa n'inkweto nkazihanagura neza. Buri munsi mu gitondo na nijoro, mbere yo kuryama, noza mu kanwa. Noza amenyo nkoresheje uburoso n'umuti wabugenewe, kandi ibyo mbikoze iminsi myinshi. Iyo noza amenyo, ncisha uburoso mu mpande zose z'amenyo, nirinda kwikomeretsa ishinya. Iyo ndangije koza amenyo neza, niyunyugurisha amazi meza, ibyo bikandinda kunuka mu kanwa. Buri munsi nisukura amatwi. Iyo nyasukura, ababyeyi banjye bamba hafi, bakampa n'ibikoresho bikwiye by'isuku yo mu matwi. Iyo nyakurugutura, nirinda gukoresha ibikoresho binjomba cyangwa bimbabaza. Nirinda no kwinjizamo imyanda. No mu gihe nkaraba, nirinda kwishyira amazi mu matwi. Namwe rero nimukajijwe ngo mugire ibintu bikomeretsa mushyira mu matwi yanyu, bitazabaviramo kurwara umuhaha cyangwa gupfa amatwi. Buri munsi nita ku isuku y'intoki zanjye. Nzikaraba nkoresheje isabune n'amazi kandi gaca inzara igihe cyose zakuze kuko zibika umwanda. Buri gihe mvuye ku musarani, sinjya nibagirwa gukaraba intoki no kuzihanaguza agatambaro gafite isuku. Bana rero mujye mugirira umubiri wanyu isuku buri gihe. Nimuyikora neza kandi buri munsi, bizabarinda indwara ziterwa n'umwanda maze muhorana ubuzima buzira umuze. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje nkuriza kuvuga mbere yuko dutangira gusoma, sibyo? None sibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvishe neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, ninde uvugwa mu nkuru? Mutega amatwi nkibasubiriremo. Ninde uvugwa mu nkuru? Ushobora kwibuka igisubizo kuri iki kibazo? Ngaho bwira igisubizo cya umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Umuntu uvugwa mu nkuru ni Gwiza. Mutega amatwi mwumva ikindi kibazo. Ni iki gituma Gwiza agira ubuzima buzira umuze? Ikibazo gikurikiyeho kirabaza ngo, ni iki gituma Gwiza agira ubuzima buzira umuze?
byiza cyane nuko ahora agirira umubiri w'isuku. Mutega amatwi mwumva ikindi kibazo. Ni iyihe nama gwiza agira abandi bana? Ikibazo gikurikiyeho kirabaza ngo ni iyihe nama gwiza agira abandi bana? Byiza cyane ni uguhora bagirira umubiri wabo isuku kuko bibarinda indwara ziterwa n'umwanda bagahora n'ubuzima buzira umuze. Mutega amatwi mwumva ikindi kibazo. Ukwiye kugirira isuku ibihe bice by'umubiri. Mutega amatwi nongere nkisubiremo. Ukwiye kugirira isuku ibihe bice by'umubiri. Ibice byose by'umubiri bigomba kugirirwa isuku. Murakoze cyane abanyeshuri. Biragaragara ko mwumvise neza umwandiko nabasomeye uyu munsi. Abanyeshuri, ni ibihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twizemo ko tugomba kugirira isuku imibiri yacu dukaraba buri munsi. Babyeyi, ni mwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abanyeshuri, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru nsukura umubiri wanjye. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse n'iki twigisha. Muraza kandi gushushanya no kwandika inkuru ku nyamaswa mwihitiyemo, umubyeyi cyangwa umuntu mukuru muri kumwe agufasha uyu mukoro. Mukomeze kandi gukaraba kenshi intoki, mukoresha amazi meza n'isabune. Kandi mugume mu rugo kugira ngo dukomeze kurwanya icyorezo cya coronavirus. Turabashishikariza kuzakurikira isomo rizakurikira. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kubana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.